Okay. Igihe nanone cyatangaje ko umugabo umutangabuhamya washinje Bomboko uruhare mu rupfu rw'abashiki be bishwe bamaze gusambanywa. Umugabo w'imyaka 57 yabwiye urukiko rwa Rubanda mu Bubiligi ko amabwiriza ya Nkundu wimye Emmanuel akurikiranweho ibyaha bya Jenoside yatumye interahamwe zisambanya ku gahato bashiki be babiri zikanabica. Uyu mutangabuhamya yagaragaje ko nyuma y'uko indege yari itwaye Perezida Habyarimana ihanuwe, abategetsi batangiye kureba nabo Abatutsi bababwira ko akinyenzi kashobotse. Icyo gihe ngo uwari konseye haragira Imana Michel yavuze ko igihe cy'Abatutsi kirangiye. Yavuze ko kuwa 14 mata 1994 byahise bimera nabi kuko Vice Perezida w'Interahamwe George Rutaganda ari kumwe na Nkundu wimye Emmanuel aribwo batanze imbunda bavuga ko nta Mututsi bashaka kongera kumva akiriho. Ati babwira abahawe imbunda ko icyo bazakenera bazagihabwa. Ntibyarangiriye aho kuko bakomeje kugenda babasura babazanira itabi n'imbunda. Umuryango wanjye ntibyaroroheye, umwe baramwishe. Icyo gihe ngo yiyumviye Nkundu wimye Alias Bomboko abwira Interahamwe ko adashaka kuzongera kubona Umututsi ukiriho. Yakomeje avuga ko ubwicanyi bwakomeje abo bishe babajugunye mu myobo kuko yari yaracukuwe mbere munsi y'igaraje rya Rutaganda George. Igaraje ryitwa ngo amagal. Yavuze ko bashiki be bahuye n'ibibazo bikomeye muri icyo gihe ngo kuko muri amagal bahasambanije ku gahato Interahamwe ku mabwiriza ya Rutaganda George na Bomboko ndetse baranabica. Abo bakobwa umwe yari afite imyaka 21 undi afite 18 kandi ngo iyo Interahamwe zavaga muri ibyo bikorwa zagendaga zibyigamba. Yavuze ko ubwo batangaga izo mbunda yabonye Bomboko na Rutaganda bari bambaye amashati ya gisirikare. Umutangabuhamya yavuze ko nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu byobo byari muri amagare hakuwe imibiri yabishwe muri Jenoside harimo abashyinguwe ku rwibutso rwa Jenoside rwa Cyahafi n'abashyinguwe ku Gisozi. Iburanisha ry'uru rubanza rikomeje humvwa abatangabuhamya batandukanye bateganyijwe kuruzapfundikirwa ku itariki 7/24. Ariko reka mbabwire mw'abantu turacyari no mu minsi ijana yo kwibuka. Ni minsi ijana ubwo na mezi ashyira atatu ndibaza. Ariko reka nkubwire nge ubu njya nicara nkavuga niba muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 nimba bari barozwe none ikintu kimbabaza kinantera agahinda jihadi ni ukuntu hari abantu abo bantu cyane cyane bigarashe bagikina ku mubyimba abo bantu cyane rwose akicara agafata telefone yiwe cyangwa kamera yiwe akayitereka imbere yiwe akavuga amagambo cyangwa se mu bikorwa nk'ibi ngibi byo kwibuka ugasanga hari abantu bagikora ibikorwa bagikora ibikorwa by'urugomo cyane cyane kuko twarababonye biganisha kuri Jenoside. Ariko ndashimira amareta amwe namwe afata umwanzuro ugasanga noneho twari turi ariko wa mugani w'umunyarwanda niba udafite icyo twerera ku muntu wafunze n'ururimi rwawe nimba ko nyirakarimi karekare yatanze umurozigo noneho ugasanga ejo bundi twari turi gusoma dusanga hari abakoze Jenoside bahawe imbabazi na nyakubahwa Perezida wa Repubulika noneho barenze bakajya gukoresha amagambo apfobya ugasanga harimo urubyiruko kandi yatarahabwa imbabazi amagambo n'imihigo bafite. Ni ukuri tumenye uburyo tugomba kwitwaramo mu cyunamo. Sibyo n'iminsi itari myinshi ntabwo iba ari myinshi n'iminsi iyo nawe uzarebe iyo upfobye ukaba utabyumva ubu uri gukomereka reka mubwire ahantu uzabimenyera ndamya neza yuko n'uwo nguwo upfobya nawe hari igihe bimubahaga akagira ibyago akabura uwe. Uzarebe iyo wabuze uwawe iyi tariki yaburiyeho igeze
uburyo bumeze ukuntu wiyumva iyo ari umuntu wawe wa hafi jiha nibwo byumva neza either umubyeyi wawe cyangwa se umuvandimwe wawe niyo mpamvu ugomba guha gaciro niba nta wawe wabikorewe ariko reka none ababikorewe ubareke bareke wibabwira wibasonga kwibuka bahe inkunga yo guceceka bahe inkunga yo guceceka nimba utabafashije kwibuka kora ibyawe ntacyo ariko ceceka wibakomereta nimba unaricaye wowe uracyafite sona nyoko uracyafite abana utuma amazi undaricaye igihe cyo kwibuka kirageze nta nyina nta se nta bavandimwe noneho ni nyakamwe ni nyakamwe gerekaho yuko yabaye igisenzegeri aba wenda nta buzima hari n'ubumuga afite yego nibyo nshatse kuvuga urashura fuse amagambo abiburwango amukomeretsa amwibutsa ibyo nagiye mwiceceke ese mucecetse mwabiki you guys noneho rero hari ikindi gihari hari ikindi kintu gihari turi muri gahunda yo kuvuga ngo turandure ingenga bitekerezo ya genocide n'imizi yayo noneho hari ikintu gisekeje nangaza kuyihembe umva ikintu gisekeje se ugasanga umwana wo muri 97 uyo nushaka kuvuga wo mu 2003 umwana wo muri 97 turabafite harimo aravuga amagambo y'ibintu atazi ugasanga ni ibintu yakuriye mu muryango bamushyiramo bamubwira bamucomekamo reka nkubwire hari umunsi umwe twagiye hano kuri Senide tujya kwiga amateka tujya kureba ukuntu genocide yatangiye na mbere yuko itangira ukuntu yateguwe igashyirwa mu bikorwa no kuri njyewe nakifuriza buri mwana wese w'urubyiruko kujya kuri Senide kujya kwiga amateka yego ndetse no kuzindi bizagufasha kumenya ukuri kuko aba bantu bakuruhande bapfobya genocide bafite ukuntu bayigoreka cyane ejo bundi naraye numva space ayayayaya reka nkubwire mwabantu hari abantu ugiye ubakurikirana utaramenye ukuri wabigisenzegeri yego ugashida ukuri mu mateka utazi n'ukuntu amateka wowe ugapfa kuhuruturu ukavuga kandi none tugashishikariza urubyiruko ariko nk'uyu muntu bashiki be bafashwe ku ngufu areba ari aho umwana w'imyaka 18 n'umwana w'imyaka 21 uyu niwe uzi uburemere bw'ibyo yabaye No yarangiza agahita kubitanira nawe w'amagambo adafite epfo na rugo ariko muvuza akantu keza n'ibigo by'amashuri ubu abana bari kwiga ntabwo bashobora gusaba ababyeyi bakavuga ngo nimuduha amafaranga wenda y'amatike abana tubatigira uretse n'amatike uretse gato iryo somero ibeho reka dusabe ababishinzwe minedic ahubwo iryo isomo nabarimu baritange bibitegeko nk'uko umwana aribuze kwiga igifaransa akiga icyongereza habe umwana wigisha amateka bagende kwiga amateka oya banageyo no mu kizamini cya leta bajye bababaza ibyo babo ibyo muri Sudani mwigishe yego rambe ko mubigisha abana aratinya umwarimu aratinya kuyigisha amateka umubyeyi nawe atinya kubibwira umwana we cyangwa nagoreke umwana nagira gutya akajya kuri YouTube akubitane n'umuntu uri muri ipfobereza genocide uri gupfobya genocide ntazafata ibyo se udateze utazaho urwanda udafite icyahomba uruka mu Rwanda wenda bakora genocide ngabanyarwanda ngo turara tutariye ngo turara dukubitwa ngo ntidusinzire ngo ntidusinzire ngo namuteka turamahoro turaryama tugasinzira ari indirimbo arakarimbo bajya bavuga ngo turinda buri munsi ibitero bya satani urumurengezi wa uri gikome cyacu turaryama twiziguye kugutubera amaso aleluya yawe yandirimbo yitwa gute
naho nanyura ariko iyo ndirimbo itwa gutebaho ndi kuyishakisha ya nuko kuvuga ngo rero nuko kandi turaryama tugasinzira dutahasasa batugatasagera tugatasa 10 tugatasa 10 isaha yose umunyarwanda ashakiye gutahira arayitahira ahubwo reka nkubaza ahuvugira ibyo bintu wowe urayafite ayo mahoro ntako batuje ndakubwiza ukuri umuntu z'indirimbo nambire neza izina ryayo ndakubwiza ukuri na noneho ndibaza uri umubyeyi byibura nimba ufite iyo ngenga bitekerezo ya genocide ukaba udashaka kuyirandura yigumishe muri wowe uzapfana nayo niba ureke kuyigumisha wabigumanye iyo ngenga bitekerezo yawe umwana ubu turi kwibuka kunshuro ya 30 uwo mwana urimo urashyiramo ingenga bitekerezo ejo ku myaka 2021 nago muzamuri kubana cyane Ejo niba mufunga bizakurushya kumugemurira. Wabigumanye byibuze uwo mwana ukamuhubuze. Yego. Ese niba utikunda ntukunda no wabyaye. Nimba udashaka no kugira kumubwira amateka kwari. Ugashukumva ushaka kuyamubwira uyagoretse. Icecekere. Icecekere. Ceceka rwose umva uhishe mu ndimbwa ntimwiba. Ceceka. Kuko iyo uje ukaroga umwana, umwana araza kuri social media. Urubyiruko biratangaje kubona. Kubona wikenda 8 2 mu 2000 umwana mu myaka 20 ninga 17 arimo arakubwira ngo byagenze gutya na gutya atanazi ariko ibyo byose bikwiye buriya iki kintu muri kuvuga mwavuze ngo minedike nibifite mu nshingano zayo na ministeri y'ubumwe bwa turavuga abanga buretse abona abanyeshuri abo ni kubanyeshuri hanyuma batari abanyeshuri reka tujye abo batarero batari abanyeshuri birakwiye yuko ministeri y'umwe nimbiribuze kugigena amahugurwa muri buri mudugudu ajyanye no kwiga amateka kubera yuko nejo bundi twarayisomye iyo nkuru ugasanga umwana w'imyaka 20 2018 yabwiye mugenzi w'amagambo ukibaza uyu mwana ibi bintu yabibonye uyu mwana ibi bintu yabibonye umwana w'imyaka 12 reka mbabwize ukuri sinshaka kuvuga aho byabereye yego kuko aracyakurikiranyweho Oya nukuri yarahagurutse mu ishuri umwana w'imyaka 12 12 ubwo bari avuga amagambo apfobya nge bangeze hano nari mpagaze bari kumwerekereza kuri station ya police nge se natwara umwana natwara ababyeyi ntiyaba yarabikuye ariko nange nani se se nareba nyina na se na bene nyina bakuru eh murakarambere mbabwiza kuri mwabantu mwe rwose byibura icecekere icecekere tuzi ceceka rwose nimba utari kuvuga amateka kwari uyagoreka erega amateka twibuka na yacu nta wundi muntu tuzayasangira nawe habe namba rwose mureke kuroga abantu habe namba ariko mwibwira ko buroza ari gufata ugashyira mu byo kurya cyangwa kunywa reka reka nubwo mukanya tugiye kubugaruka buri kuvugwa muri iyi mihanda Burara ngewe aho kugira ngo undoge mu mutwe mbigisenzegera inge ngenda nandagara nandavura wabuma nka burya nkapfa nkava mu nzira cyane